Yewe rutajabukwa we, uri umugabo mu bandi shahuwe. Ariko iki cyanara, igihe cyagendeye nkaba mbona kitari cyaza. Uriya mwana icyazaza niyo nzagifatisha abiri aha. I want problems always. Imeze bite sha? Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Ndabona warabaye igisore cy'ikije sha. Urabona se kuba i Kigali irarera ma. Ndabona irera. Data, rumvu i Kigali. Ubu uzanye amadolari. Data. Umva rero, ikintu cya mbere ndanywa ni ikira. Kunda iki se ahubwo? Urangurira ikigage cyuzuye ijage. Ahubwo se kwa Delphine baracyabipima? Ehe, hariyo n'icy'ubuki. Ikigage. Eh. Kiriya kigage nagikundaga byatari. Ahubwo tugende kintemo. Tugereyo mu kanya. Kamanzi ngeze ibintu mu rugo, noneho turahura duhite tujya kwa Delphine. Nari reka tumanukane ubundi tugende. Kimwe ngiye kugutembereza nyine, nawe urabyumva. Have mercy upon us. Ujya kurembereza hehe? Ngiye kugutembereza ku mazi. Bya danger. Atubeho umuzungu se none? Si ubibona se? Ego, ubu muri iyi minsi nimeze neza. Phone mba mpagaze, ariko jya ujyamo turya utuntu tw'uduselfie nyine nk'abantu b'abaniga. Utuntu nk'utwo. Ngaho nyine tugende. Ewa, ndava muri ibyo, ntabwo uzi akabaye. Salama munyama. Mukomere sister. Uzi akabaye? Gakwisi ngo yapfushije ingurube eshanu. Izo ngurube se ibyo biratureba? Ibyo biratureba? Munyamba, ugiye he se? Ngiye? Uri kubona ndi kumwe nande? Iyo nawe nzi nawe mbese. Nyine nawe uzi ko imodoka twigendera. Katurebera, waguze umuzigo se? Narayiguze rega. Katirebe. Ese mbona utubundi? Mbese ntabwo ari Niza ari akantu gato ngiye kureba, ndahita Mbona ngusubiza ute? phone yawe wa Mbona mugabo. Nimubona neza kabisa. Ah, ndabona usa n'igisambo man. Se, ubu makanyagura mwibagiye koko Aka cyane. kanya urahindutse wa gisambo. Oya, ese ndi igisambo? Yo niza hari akantu gato. Utizi iki ko Hari telefone akantu gato ngiye kureba. yaramenze man, yaramenze. Ndabizi, njye nayo do. Kimbwirire. Ni akantu gato ngiye kureba. Rate sister. Ugiye kureba iki? Phone. Ugiye kurebamo gake? Ni akantu gatoya. Nta n'iminota 2 karatwara. Nyine agajya ukareba YouTube. YouTube, YouTube. YouTube Ugiye nta kureba. internet mfite. Nta mega mfite. Hari akandi kantu ndibuka. Akahe? Ukareba he? Akahe? Mbwira nkakubwire nkakurebere. Mwebwe ni akantu gato. Aka abakene mubayeho umuti. Nyine urakareba he? Abakene mubayeho umuti. Nakubwiye ngo ni akantu urugwara rwonyine. Ndahita nsoza. Wagiye umumbwirira. Gusa sister. Wazasirimu Wagiye. wasutse ayo mafaranga wasutse niyo uguramo telefone. Yegora. Sister, ni akantu gato. Wambaye Amafaranga agakomo, amafaranga iyo waguzemo uguramo ibintu iyo uguramo telefone. Aya yamva ko makanyaga nariye. Aya yo ntago ndajya pe. Uyu munsi ntago ako kanze nkwereke. Ah, munyambo. Hari aka nyine ako wowe n'uno mukobwa ni kure hajya murakundana kabisa. Tubona ni igiki? Tudakundana se wagira ngo tugukunde? Murakundana azi ubu wasanga utunze telefone nta foto n'imwe yawe nawe irimo, mwazanye ubundi nk'abafoto. Wamugane nibyo tumwe adufotore. Ako wagiye wizera gake. Utuma hadufotora. Ntese ari icyo bitwaye? Ah, uyu muntu ashobora kuba atubura kuko asigaye yarananiranye, nta nubwo akiba iwabo. Ntumbaze. Ego mwasoje. Ako reka tumwizere nyine. Nyine kubera ko ari wowe wimbwira igihe nyine akira ngaho dufotorere. Nariye. Zana. Wariye? Nyine. Wariye? Ubundi Nese wabeteye? kuva nabaho. Niba wamire nafotora abantu bakundana ngiye foto ubundi ni kameramani makanyaga Kandi wuzuye. batwika. Yego, urahita unanyishyura ahubwo zana hano. Ubundi fotoresha ebyiri kugira ngo bigende fresh. Imwe dore nyigira batya. Nese wabyigiye he? Kanzi. Ntabwo nari na dore ngira gutya. Ha, mumere neza. Tugiye piki nyine uyafotora neza. Ay, wowe sister, wowe uhamahamwe. Ntawe ndi kureba kuri uyu musambi wawe neza. Musambi? Gira aho ngaho. Urarebye ubona ngo yari umusambi baboshyemo kwicara cyangwa kuryama. Data, dore hano hari I want problems always. Nari muhanaguye. Mumere neza. Ese ko wifotoza nk'ikijangwe? Nta soni ugira. Shiri wanjye ari kwifotoza nk'ikijangwe. Nari nibeshye. Erega shatani ni umugome. Agifata akagipfura imisatsi niko Oya da, cyatunga. oya. Ngamera neza. Ambo. Ese kutamufata? Fotora agaceza. Ego. Twavuze kuri kameramani bikore neza. Okay, mera neza Mbese mwenyura. irabyigiye he? Mwenyura wowe. Oya wowe fotora ibyo ufotora n'undi namwe ntamenyura iraba nziza, kereka nimba ari wowe ubwo utazi gufotora. Okay. Ha, komeza umere utyo, komeza umere utyo. Hano ngaha hari kuzamo uruntu, hari kuzamo uruntu, hari kuzamo uruntu. Kuse wowe nakubwiye ngo umukorewe cyangwa naguha telefone ngo ufotore. Okay, mera neza, mumere neza. Izi foto zinigative. Mera neza. Ubundi umuntu yanabicira ibinyafu nk'ibi. Ahem, reka tujye. Kamanze ngucire umuyenzi wa mbese rero niwongera kumukoraho. Aya aka ni gato. Tonde. Sinakubwiye ngo nyiri kamerama Abagabo narabyigiye. b'indaya nkamwe turabazi. Makanyaga Empire niho twibera nawe. Uhanyuka. Dutagwe n'ibyishimo. Twagiye. N'inyigisho nziza cyane Makanyaga Empire. Aha, iyi imbere yayihaze, muhindukire muri bariya hirya none. Ushaka kudufotora inyuma se ushaka iki? Oya, hano ipfupfu nk'umukire nkawe. Telefone yarya. Telefone irahaga. Oya, njye hari ukuntu mpita mbahindura nkahita mbatereka kuri convention, Yeah. umuntu akareba agahita abona mwageze i Kigali. Convention se uzatujyana convention twifotoreje ku miyenzi? Ubundi nagutonganya kameramani niwe uzi ibyo Kameramani niwe uzi arakora. ibyo arakora se adutegeka uko tubigenza. Ariko wewe humura mugabo. Ku wundi iyo mukuze muhura ubwenge. Humura mugabo. Ariko iwanyu barakubyaye, iwanyu barirashe, barabaroze, barasaze. Umva ibyo nkubwira. Karingi uri gufotora niwe uri gufotora, sister atanyumvira. Uri gufotoza telefone yande? Wewe uri akana keza. Telefone waguze. Uwo ni akana Ayo. keza. Ako Kameramani nawe kamwubahe nawe wanjye ntazi gerayo nuko tuziranye. Ehe, ingegera so gira. Wibeshye umurebe cyane. Ntabwo ndamureba cyane. Ntabwo urongera kwirata nkiri hasi. Bo hahandi reba, murebe igiriya, murebe igiriya, murebe igiriya. Wikebuka ariko nakubwiye ngo reba igiriya, ninjye urabyikorera. Wa mukameramani we sinzi ibyawe. Mera neza. Aha, mera neza, mera neza. Ntamenya neza kureba. Reba nyine hariya hirya. Wanjye gira foto urava twigendera uzi hano tugiye. Yego. Iza inshuti zawe tishima n'inyigisho zidashira Makanyaga Empire. Next pleasure and advice. Ayo, kora subscribe ibanaya natwe iteka cyose. Ayo. Chéri. Se wowe wanshutse. Oya, none se twamaze tubyumvikanaho. Cyangwa umuhe telefone. Wapi, twamaze tubyo ahubwo hoya ariko igihe wenda. Cyangwa murafatanya sha. Ah, chéri ntabwo twavanye mu rugo. Sha nagukunze mbibona. Chéri ntabwo twavanye mu rugo. Twavanye mu rugo mwese ntabwo waje kundeba. Utangiye kunyibamo. Kundana nk'abantu nkamwe rero. Sha wanjye ndizeye. Guca mu rugo ngo utuntu ujya kunywa ikigage. Mbese weho wajya kunywa ikigage utaciye no mu rugo? Rega n'inzara iranyishe. N'ukuntu ngewe inyota irimo kumbaga kandi uvuye i Kigali man. Reba reba reba, umuntu aba yavanye umunaniro mu modoka. Yego nyine ariko kaza akagera inaha. Turaba Yemwe yemwe. Yes Makanyaga. Jugumira jumuzeki. Yes. Uvuye he sha? Mvuye haruguru nyine, mvuye iwanyu bari bambwiye. Ngo nyine ngo bumvishe ngo uri mu nzira, bari banyoreje nyine ngo nze nkurebe. Nabo babimenye nari nananiwe. Barakohereye. Iyi ngome n'iyo bage mbe nyijyanye mu rugo nyine tu. Bari bazi se ko murahurira aha ngaha? Oya mo bari babizi ko Bari babizi. Bagakira. Sawa ntaribi. Uyigeze mu rugo ndabizi urakubagana. Oya, Natwe tugere twigire. Ntaribi ntaribi. Tujye kunywa agasururu kacu. Mbere gato yo kwiba telefoni ni bage uhindukiye ugiye gutwara ino bage y'uno mupeti. Watwaye phone ebyiri ubushije barakwihorera. Wagiye ibintu. Iyangegera yanjye ari kwiza nkorera we. Ayiwe data we. Yewe nzagafatisha yombi. Umuhungu ugenda mwategereza isaha imwe abiri atatu. Aha, dore aho niberera utajabukwa. Ubejo buri ntabwo ndumva ngo bagifashe kibye. Ariko niba gifata kibye uretse nzakwereka uko nzabigenza. Ingegera gusa. Ya pa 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 pa. Na angwaza nzane n'agasururu se sha. Nta kuri ni. Nisaziye shahu. Komera nkweto yanjye sha, urashaje. Kuze nka nyirawe. Yo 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 yo. Oh oh yo oh oh yo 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 yo. Yarusoka tere biraza bigakocorera. Muzehe. Komera cyane. Komera cyane. Muramunzaniye rero namubuze we. Umenye imfura ni yaka ariko. Umenye imfura ni yase. Ataducika. Yagize ati. Tumufasha arangije kwiba telefoni, amatelefoni Nta mwana wicara imbere y'abasaza, genda wicara. Ahubwo murakubitwa mwe nabonye. Ubwa mbere telefone ebyiri. Telefone ebyiri. None ubu kandi wa mwana we dore ubu yibye ibage. Narabivugaga dore rega nibi biziriko. Aherutse kujya ku isoko. Nicyo mbwira. Agura ikamba. Arakeba bahambira ku mutwe. Ye? Ikiziriko. Ikiziriko. Ndamubwira wa mwana wawe nkizirikira ihene, ati reka da. No. Ariko imfura igenda nka se. Ubwo hajya ubwo wari umeze mwana. Ajya ngo yagize ati mumbwire. Yibye. Ubwa mbere reka mbikubwire, yibye phone ebyiri. Ubwo yabyibye mu bwambere. Amasimati phone. Muze oya mube muri. Oya. Cyumvira wakirara we wogatugana. Rata papa, bari kumbeshyera, njyewe nta kintu nakoze. Turi kukubeshyera. Karata nyoko mwe muretse. Eh? Muhave muhave mutakica nika nari nsigaranye mwo kanyaka. Ubwo uraduhinga. Cyumvira wanjye geraho. Rata njyewe umuntu amaye igikapu ngo mutwaze, baba baramfashe. Nyuma yo gutwara imba mu menyo se utwara ibitari byawe nkande wagicoco. None se yarambwiye ngo dore na telefone ebyiri bari bambwiye ngo Niko wanjye geraho ngo wajya ngo bigenze bite? Nyine bamaye amatelefone ngo ujye kuyabacururiza. Buyazanye. Ngo n'igikapu. Buyazanye. Yanjijiwe. Se muzehe n'ubu ndi kubona nta kintu ari kugikora, ubundi tumujyane ku Ariko ku ko kumana murenge, yanjye niho ko bari kushobora bwabe dufashe. Niko kanyamagarawe. Yego papa. Uruwo kugira ngo ujya kwirirwa Mufate urajya tumujyane kwiba ku wanjye murenge. geraho. Njye ntabwo nibye. Ibyana by'ubu byabaye. Jewe fasha Oya, ariko reka tumujyane ku murenge. Fasha. Mufate tumujyane Oya, ku ariko ntabwo ari murenge. ngombwa. Reka mbere, reka manze nyihane. Tubwire. Abana mu mvugo z'ubu ngo mugita ngo ni ukugihanye. Igihe nyine. Ako papa. Niko wanjye geraho. Eh? Ngo hajya ngo Ako papa, Oya, reka nkubwire. ntabwo nkubise neza. Eh? Eh? Oya, ariko reka mubahane. Murirwa mumujyana ku murenge. Yakwiruka. Eh? Papa. Niko sha. Oya, Ba wibye sha. Oya, ni ukuri kw'Imana. Bana hizo nkwereke. Tamuza nkwereke. Ariko sha. Eh? Muze. Oya, muratse. Oya, oya. Ubuyobozi nibwo baradufasha. Nuko papa, nuko njye bari kumbeshyera ngo rwose. Nahita kwica. Ese ubundi mwa. Reka banze ajye kwambara. Mbere yuko tumujyana Ntabwo yajya ku murenge. Reka yo kumwambika. Oya. Ubwo twe reka manze njye guhindura imyenda. Nanjye nuko Nawe nambaye ibirara kandi nanjye batamfata nka batadufata. Ariko ndabikemura. Nawe ugicunge, dore akira, dore ugicunge. Ariko kumusezera kandi tugiye kugaruka, tugiye guhita Oya, uyu musaza tugiye guhita Akajoga indyo reka mu. Makanyaga Empire. Mix pleasure and advice. Ntabwo twari twagera mu rugo rusanzwe wicaye. Ubwo ko wibye mwana we? Njyewe se Wabaye indegera ryari? Oya, njyewe nakubitanye n'ibikire biri komanga bitazi ubwenge. Bwa mbere nahuye n'igisore n'igihungu byaje nuko ndabijajariza bijaritse amatelefone yo barayajyanye biriya bihungu, ariko nahuye n'umusore ruvuye i Kigali ndibashyire ko kwa nyina banyohereje. Hano harimo ikintu bafitiye matsiko nabonye bari rwaranguye. Ako papa, uyoboye nawe nta mucikopa erega wambara, harimo ka mucikopa ka move uzajya ugakenyerera. Ugacika ubugabo uri kubona ibyo bintu byonyine ko kubona. Agacika ubugabo se nuko nkazateresha ikindi? Koko sha. Ngaho. Ubwo rero ubwo hano harimo amamiliyoni. Amafaranga. Amafaranga n'amafaranga cyane rwose. Wakivuga tugiye ahubwo biyandika mbere yuko tuza tugira i Kigali. Wumva. Ubu naga nge nunamuke. Tubwire. Twewe turifashe dusiga kiriya gisambo na viyewe ngo tugiye guhindura imyenda, nta n'umuntu tugisigiye. Uri kumva ibyo bintu ari byo? Bakoze ko twabaye injiji kuva kera. Reka dusubire. Ariko niho batwubahije. Oya, reka dusubire nawe. Reka tugereyo. Garahuka. Twagiye. Twagiye. Ndi nk'umuzungu. Yego muzehe wanjye. Ngaho. Ese muze, burya wifataga n'inama y'Imana, burya nawe ufatanya n'umuhungu wawe mu kwiba. Twavugaga ko turi abazungu. Namwe ku murenge. Abazungu. Nawe ku murenge. Nawe.